Nabiguze. Abantu bari Urabonye ko kuri yabuze. Arayabuze, baradukubita tuzirya isheke. Arayabuze do ayo kwishyura. Arayabonye, Imana ishimwe. Ariko se numvaze indirimbo Theodramp yahondaguye hanze wayibonye? Ngira ngo imaze 3 days ra. Gira kamera neza, iza kamera hejuru turebe. Indirimbo Theodramp yashyize hanze wayibonye? Nakuraye naho nabonye. Nta ndi ngoma uzi ibiti ihene y'agasozi street code. Ndayizi uwo ngiyo. Ubwo rero ngira ngo wenda hano ni mu rugo kuri Life World TV, ngira ngo abantu bajye banasubscribinga, basharinge bino biboro Bajya byanyu. babikoramo akazi mwita ivu rihoze. Ibiboro byanyu bajye babisharinga, bahereze n'abandi barebe ibyo barushijwe, kubera ko ino boro ngira ngo hacaho ibiganiro biri dope cyane. Bayisubscribinge, bageze kure, bayisharinge, contact na Kumenyekanisha byose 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 babikora. Sanagaje cyane boro bajye ubigumijemo ntawazi nabyo rero. Nabazi. Bajye bayisharinga bayigeze kure, kubera ko ino boro ngira ngo ni boro irenze, ni boro irenze. Agasheke k'100 bari akanya. None se burya urya n'agasheke? Eh. Ngaho kamatire. Mbese undi nagamo ubu se kubona ari kinini? Kinini. Ni icya 500. Si igihano cyagaze ibyo ni igisheke, igihano cyagaze. Noneho ngira ngo ino Live World TV ni na TV ya danger. Ngira ngo ibiganiro mugenda mubona ni ibiganiro birenze cyane, ibya politike, ibya siporo, imyidagaduro. Ngira ngo wenda bari imbere ababibona cyane, amateka, ubukungu. Mutemereho nawe rumeho n'umukobwa nawe arya agasheke nubwo byarakunaniye. Ukwede kuna wastani unashuma. Nabiguze. Abantu bari Urabona kuri ko yabuze. Arayabuze, baradukubita tuzirya isheke. Arayabuze do ayo kwishyura. Arayabonye, Imana ishimwe. Ni mu madolari, twebwe twishyura mu madolari. Iki? Twishyura mu madolari. Ariko se numvaze indirimbo Theodramp yahondaguye hanze wayibonye? Ngira ngo imaze 3 days ra. Gira kamera neza, iza kamera hejuru turebe. Indirimbo Theodramp yashyize hanze wayibonye? Nakuraye naho nabonye. Nta ndi ngoma uzi ibiti ihene y'agasozi street code. Ndayizi uwo ngiyo. Irangoma wenda irangoma nuko ntarakora regisiyo yayo. Irangoma irarenze, irangoma street code. Rega uriya mukobwa wa Theodramp nubwo yaririmba ibintu wenda bitari bizima. Ese byo mwize muvuga ati Theodramp ngira ngo ingoma yakoze irarenze, kuko afite n'abafana benshi. Uzi ko uriya Mukaritasi izina rye agace ka Nyamirambo agiye kukiharira, agiye gukuraho bita Pimvura. Buriya niwe wari uyoboye Nyamirambo, ariko uzi ko kariya kajama kagiye kuhafata. Uzi iriya ngoma street code ukuntu bayiteguje kuva kera? Bayiteguje kuva kera ndirimbo. Ndumva hashize ukwezi ndimo kubona bavuga ati irasohoka soon, ariko ngira ngo byagezweho, indirimbo iri hanze n'amashusho. Ngira ngo ingoma. Nta nubwo yigoye cyane, bimwe bya bindi baba bigora wenda byo kuvuga ngo bakoze ibintu bya danger, kuko ingoma yayishutingiye kuri set imwe, kuri location imwe. Reka se. Ni location imwe, ni hariya kuri Pele Stadium, nta n'ahandi bigeze bajya. Ni ukuvuga ngo buri mufana wese yari yanamuteguje, ngira ngo abafite IG kuri Instagram bari babibonye, kuko yaravuze ati: "Umuntu w'umufana wanjye cyangwa umuntu ushaka kunshyigikira aze, nta kibazo, aze yambaye imyenda y'imikara dushutinge video." Reka se. Yeah. Urumva ukuntu aka kaburose karyoshye? Igice cyaba ari cyiza, igice cyaba ari cyiza. Ese ndabyangambye, umuntu wese uri kundeba muri masaha n'ibibazo cyarimo inyama. Nabonye ko urutoki rwagiyemo, urutoki rwagiyemo muri kamera. Noneho iriya ndirimbo ziriho, nubwo wenda nta bintu bya danger birimo, ariko hari umurongo yakubisemo, aravuga ati: "I Kigali ntawe ukimena ibiryo uretse wenda ngo amaputa atakigira urukundo." Ngo ni umurongo ngira ngo wankomaguye bikomeye. Nta muntu koko ukimena ibiryo. Yongera barabura, arababwira ati: "Njye ndi ihene mbi." Ubwo muntu uza muri karasi arababwira ati ngo: "Ihene y'agasozi, ihene y'agasozi, ihene y'agasozi kibi muri bo." Ni ukuvuga ngo ikintu aba ashatse kubabwira: njye ndi ihene, kandi ngira ngo ihene n'intama, ngira ngo urabizi ko intama aba ari nziza, ari ikimenyetso cy'ikintu cyiza cyangwa umuntu mwiza. Ihene noneho ikaba ikimenyetso cy'ikintu kibi, urumva? Noneho aragira ati: "Njye ndi ihene mu ntama." Bivuze ngo ngenda narenze cyane, ngo unanyiye ngo njye nanakumena, utazananyiyongoza wenda ukaba wazirikaho itungo rindi. Njye ndi mbi cyane, ndi mubi cyane, hatazagira irindi tungo rinyizirikaho, cyangwa ngo uzane intama zawe ngo nzirikeho. Ntubeshye. Uri sérieux? Uri sérieux? Kamera itangiye gushyuha. Umva, reka nkwereke, reka nkwereke. Dukande next cyangwa dupozinge, ariko nta wasuzuza kenzi, uzuza kenzi, ndaba ngiye kuzura. Ariko n'ubundi tuzasire gatoya, tugakomeza abantu bose gasa neza. Ariko Origisi nawe abirimo. Forex. Origisi wabonye ko yakubise EP hanze, nako ngira ngo ni album hanze zigera hari mu 10, album. Ayo. Kano kantu kari karyoshye bya danger. Agacece. None karashize mwa. Izi bicece si bikeya. Tubirye paka neza rero. Ibicece ni ibihari. Birahari. Turabimara, turabimara, tugomba kubimara byose byose. Tubona hari twabyishyuye bidashize, ntabwo nava hano. Ibicece. Ese wabimara? Kuba ntabwo ushoboye ibisheke, ndetse nireba buriya igisheke arakibaje, nireba buriya yakibaje. Ese niba abakobwa kuya kutsa amenyo, njyewe no kutsa amenyo, nireba yakutsa amenyo, njye n'amenyo nakutse. Gusa ahubwo wagwita ihangirikira. Neza kumara, neza kumara witsimbye. Kumara witsimbye. Ndetse mvuga gute? Uri mu byuka nyihisha ni uko nyimaze. Ujya ngo nguhe kandi gaje. Urashaka akandi gace, badamu? Yagiye, muzajya mu turi kumwe. Tuzabakuramo. Muzajya mu turi kumwe. Umukaritasira. Maze bifura wari uvuze, ugira ngo umunsi wenda yakubise indi ngoma hanze, abantu ntibazagira ubwoba ko ari uko wenda aba acecetsemo. Ngo? Namara kwihuza na Green P n'uwo bita Jay-Z, barakubwo nari nibagiwe ikindi kintu nari ngiye kuvuga. Urabizi ko hari umugore twapangaga twabyuye, tugiye kubyubura tubikore. Uzi ko ngiye kujya kuri Up10 Show, iriya boro twidagadura, iriya Up10 Show ikorera aho bita Marayika. Hari n'ikindi? Hari n'ikindi? Chodesa. Igice cye ni iki? Amafaranga none original ko. Kureba ko afite ikindi gisoro akaba amazi gifite. Cyangwa uzane ikindi. Nako ihute. Azoja kwirirwa ibisheke none. Nabirarira mani. Nabirarira fata mabuja. Yonyine meza nyine wemeza ninjye nimaga nzakwishyura ntari ikintu uko. Umva se. Natahaga. Njye kukugurira imyaka ko numva ushaka kwirirwa ibisheke ukanabirarira. Gahoze. Urarya iki se? Urumva ushaka iki? Tujye kwa ba mama boy, tujye hariya kuri sitasiyo. Tujye kwa Haji. Kwa Haji. Kwa Haji, urabona iyi ngiyi ni dessert. Tujye muri Edeni. Tugende. Harya hari hariya hari iyo hariho n'inyama aba ari angahe? 4. 4000. Washyiraho n'agafanta gatoya turi 5. 5. Nawe uzi ko iriya resitora ashobora kuba yari ihenze, hariya tugiye kurira, hariya muri Edeni. Niyo ya mbere mani muri Nyabugogo mani. Yaba akabari, yaba na ntuze, ngira ngo ni nayo. Do ni gutya, ni okay. Ariko no kwa mama boy barahenda. Ariko ntarebe. Ntarebe. Ariko burya icya mbere ni ukurya. Burya niyo baguhenda si icya mbere, si ubuzima wahiga nani. Ahubwo urimo uraninda mani. Hmm? Urimo urambeshya cyangwa? Ese ushaka kujya kurya? Vuba vuba. Wese ubwo aryo babikunda akoze bibayo. Hari ubwo bibayo. Iki? Ese wambwiye ngo ukunda ibijumba n'imyumbati n'amateke? Aka mu izina rya Yesu, yewe. Si byo wambwiye ukunda n'ibikoro? Jamais de la vie. Cyangwa ukomeze wirire ibisheke niba ari byo wakunze. Mwanya agace kiza ni ibiryo. Ese byo si sawa? Tugende ngura iryo pura, umva. Nyice mu gifu. Ubundi umaze ibyo ushaka. Ntabwo nariye. Noneho ukuntu bimeze, uyu bamwita Pisani.